Happy birthday to you, Mzee Fabrice. Imyaka 10 n'ingahe? Bira nabuzame. Wazanye mwoke mwese? Eh, harimo n'izindi? Iyanje nirimo. Yawe se wazitu kayizangira. Yagize imyaka ingahe niko nkubaza? Ese ikibazo Fabri, kuba ari kukubaza kumucura none ukabumumereye na. Nanje agomba kwitwara neza kugira ngo azagere kubyo ashaka. Kwitwara neza ni gute? Kwitwara neza nyine umubyeyi yakubwira ukamwubaha mwarimu ukamwubaha ugakora ibintu byiza ushaka kugera ku ntego. Ikiruta byose ukaniga. Ukaniga. Intego yawe uzayigeraho warize. Ntabwo washaka ikintu utarize. Kaye cy'intego. Ntabwo byabaho. N'uyu ngo ni muzehe nako. Wicaranye na muzehe mu kiganiro. Wicaranye na tari muzehe. Umuntu ufite inzu. Urumva se tari muzehe nyine. Wowe uri muzehe nuko wabuze inkoni yo kugenda. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo ugenda rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko aho muri mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV. Imana ikomeze kubaho umugisha cyane. Njye nitwa Samu Gakire. Ndi mu rugendo, urugendo rurakomeje. Ndi kumwe na Jerry. Abari mu Rwanda, hanze y'u Rwanda mwese ndabasuhuje cyane. Imana ikomeze kubashyigikira mu byo muri gukora byose. Mbere na mbere Imana, ubundi abantu bakunda umurimo, duhaguruke dukore amaboko mu mufuka. Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu. Uyu munsi ndagarutse ngira ngo nimubibona gutya ntibize kubatungura cyane, kuko ubwashize narababwiye ko iyo ari indi mpano nshya undi mwana twungutse mu muryango. Ni umwana muri ino minsi umeze neza cyane mu mafilme, ngira ngo intyoza, nimvuga ngo ntyoza, uyu mwana muramwibuka cyane ko muri ino minsi ari mu bana bahagaze neza, bari kwakitinga neza mu mafilme, kandi byagaragaye ko bafite impano yo kuvuga. Umusaza bimeze bite Fabri? Bimeze neza papa. Aya ntabwo ndi kwayura. Azi umuntu avuka yayura? Bitwaye iki? Ariko umuntu urabona umwana yakivutse ari kurira ahantu yayura ashyiramo n'akantu. Ndashonje ndashaka bebelo. Njye uko wumiwe? Nyamara rwose bitewe n'ibigambo ari kuvuga. Ibya kamera ari kuvuga ibintu byinshi yacanye. Umeze neza ariko? Ku ishuri byagenze neza? Warabitsinze se? Cyangwa ni bya bindi? Oya. Ahubwo se ubwo waba ushatse kuvuga iki? Bya bindi hari ukuntu ngo umuntu aba ari kubona amanota ngo ukirinda ngo kuba uwa mbere da ngo utababaza ngo abana b'abandi birabareba. Neza niba batazi ubwenge bazaze kubiziza undi ubuzi. Ko bigaragara ko ushobora kuba warabaye nko muri 30 ba mbere. 30 ba mbere. Kuko n'uwo mwanya ntigize nkuba. 30 ba mbere. Uzi ko harimo uwa mbere n'uwa 30 bose barimo hagati. Ntabwo nari nsobanukiwe neza. Fabri wabaye muri 30 ba mbere? Muri 30 ba mbere. Ape. Harya amazina yawe atari ntyo zirindi ni? Irakoze Tetariyera. Irakoze. Fabri wumvise utwo tuzina? Irakoze Tetariyera. Harya wowe witwa? Niyonkuru Fabrice. Shyiraho mikorofone. Niyonkuru Fabrice. Inkinkuru? Imana niyo nkuru. Ibyo binavuze nibyo. Ari Imana, Imana nimba ariyo nkuru. Na irakoze, inkikoze. Imana. Imana irakoze. Barabyumva neza ko ari amazina, ariko urumva ngo Teta Ariyero, mvu tuzina sha. Mbere rero se nanjye Fabrice ko bisobanura imyenda. Fabrice? Bisobanura imyenda. Ariyero bisobanura iki? Aho njye simbizi, muzajya kubaza ababyeyi babinyise. Nyo, none se Fabrice wari umuzi? Nari muzi ariko sinari muzi neza. Ntabwo najyaga mubona, namubonaga ku mafoto. Wamubonaga ku mafoto yavuze yacanye? Ariko ngo umunwa we, ngo niwe ntare y'umunwa da. Wabyemera? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Utabyemera, byemera kuko n'abandi bose baremeye.
bagasikire baremeye bagasoje baremeye bakarwira baremeye babwenge baremeye naye baburetse nare ndaje ibyo rero birabareba yitegereza nibyabo nyine nese nibyange sibyawe ariko nabo sinibyabo uko nabatsinze nani ko nzagutsinda aha ibyo nibyabo nge sibyange nzajya kubibabwira ahubwo ehe none se ubona bamutsinda ishi Fabri mwumvise yose ava ikintu ubona ndushije Nimwaga munyamu kwango mvuga amagamba menshi mu masogonda. Uyiwe none ni mu maseris. Nyamara ni ndo. Aradoda? Eh, wajya ni mashini ndi kudoda. Uyu munsi rero wenda reka dutangire tumeze gutya rwashaka ko muza kuba inshuti. Rero kirangira mwabaye inshuti sibyo? Nta bintu byo kuza kurwana birimo hano nta bintu byo gutongana birimo hano. Uyu twamwakiriye mu muryango kandi nawe afite impano nziza ikwiriye gushyigikirwa cyane harya filime cyangwa comedy ukina zinyura hehe kuri cano bita Cyogajuru TV show Cyogajuru TV show aba Nyasha comedy Nyasha comedy ngira ngo ubwo turaza gushyiraho link yabo hano munsi kugira ngo bashe kujyaho mukore subscribe mushyigikire ibintu bigende neza cyane Fabrice uyu munsi yujuje imyaka Fabrice ni ingahe 13 Eh ibyo nayo narabyumvise nubundi ahubwo ngiye nakuzaniye impano. Wamuzaniye impano? Buretse mbere yo kuyimuha turabanza turebe ko ayikorera kuko ntago ari ugupfa kumuha impano gusa turanza tumukoresha ibizami atera amasiporo agira ate ashushanye tukoresha ibizami turebe ko iyo mpano ayikwiriye 13 wowe ufite imyaka ingahe? 8 hafi 9 Nacyo narenzaho nyuma y'ibyo Kubera iki? Imyaka ine n'iminsi Ine kwigabanya se Oya kuko ari kuvuga ko ari 9 nine yuzu Gasi watangiye kwiga ataravuka Ari mu akanga ndi mu akabiri Ewe tabinumvikana da Mu akabiri mu akatatu mu akana mu akatanu itatu ni myinshi uyubahe Eh agira ate Imyaka itatu ni myinshi uyubahe Uyubahe iki Kugira ngo nyine mu akatatu najya mvuga ati sinzahagera Ako Fabri abantu bavuga ko nguri ufite muri 20 ningahe ntuyigabanye imyaka yawe nubirakemango na muntu numuzi imyaka yanjye mujye mwumva ibyo mbabwira kuko nyina mutayije kuko ngiye ari ngiyewe ngiye guhamagara mama wawe mu kiganiro wamuhamagaye cyaze no karakubwira nabyo nzi atubwira umwaka kuko buri gihe umwaka ushize abantu nimba babyibuka neza tugukora anniversaire yari imyaka 13 12 oya gasoje afite ingahe Simbis. Gasoja kurusha imyaka 2. Kandi gasoja ari kugira 16 wowe ufite 14. Ubugabanya imyaka ko. Waje wemera imyaka yawe. Ariko ndi cyo. Buri abagira ngo bamuhembe. Buri abagira ngo bamusubize mu mwaka muto ya kubera twatuntu biga buri abyara mucanga canze. Aragira bamusubize inyuma. Eh uragira ngo bamusubize nko mu wa mbere kubera twatuntu biga I U O A utagenda ahita kubitira y'abana babo ahita batsinda kuko yageze mu mwaka mukuru nyine ari kumva ibintu by'akazi cyamucanze none ari kwigira umwana ese boye umurezi ariko ushobora gusanga ufite n'imyaka 27 aho tavuze umwe basi yo cyamu bantu bakuru aho yaracyari umwana ashashaka bebero yaracyashaka bebero oya bebero ni y'uruhinja Nange rundo ruhinja. Dirasa numve nkuko ruhinja ruri runa kamba kambe. Ruhinja ariko nago ruhinja. Nigira rurarira. Wende nkumva uri kuri uri kungigira. Ugigira. Aiwe, ese ubundi murebye ubukuntu areshyira imyaka arayifite. Ibyo simbi ziri ko ngenda teka kari 27. Waba utayifite. Imyinshi ni 30. Dori mbogo, dori mvubu, dori mara Gose cyangwa ibyo bigeze mute kandi Unge uranyemeje mu buzima bwanjye Muri kunkingira imyaka nafite Irayasa mwe Uko bwabaye ryari bw'iyo myaka yawe Simbisi, kandi ari wowe kubivuga nashe bivuze utabije Ni 27 ufite wiyigabanya Ndayigabanya kuko atari yanjye Niyo ariko Si yanjye Iko duhamagare nde tumubaze Amamagare ndese ushaka reka duhamagara umubyeyi wakubyaye buriya ni ububizi ari kumenya ko imyaka ari you fit imyicira riri hejuru ni nka 30 duhamagara alo mama Fabri muraho neza harya Fabrice yavutse mu wihe mwaka
Yavutse muri 2 na kangahe? Amaze ki cy'amavuko mubwire? Eh, birebe utubwire kuko tugiye kumukorera anniversaire turagera turebe uko bimeze. Ubwo muraza kubimenyeshwa turagira ngo tuyirebe. Turebere vuba vuba ndaje ngo hamagare kuko twagiye impaka. Undi se wazaje mu Bwongereza ni ubona uzi kuvuga icyongereza neza. Burusi byarabizi. Sa konga koko nyina mbiye nge nako nakazi. Ngo bu ayo. Yusu undi bisobanura iki? Ko nge ntabizi. Eh, njye kubaza mwarimu. Ngewe nge nize basohotse. Eh. Bose bari bisohokeye. Burangiye mwarimu anyigisha nta numwete yifite wo kwigisha kazajya mbwira ibintu bitari byo ahita anyigisha ikinyarwanda ariko ikinyarwanda ubu ngenda kubita ikinyarwanda urabyumva neza eh buri ubundi amasomo ngiye numva mu ishuri ikinyarwanda n'imibare ibyo bintu ndabitsinda bye neza nk'abo wa mbere imibare yo si papa wanje Fabri ucitse imbaraga ibintu biranze bitanga ndakubona urashonje ap nesubwe ibintu byanze bite ubuzima bwangi yo wabuze icyo kurya yo babuze icyo kwambara nibwo buzima buvuze ati buzima bwange urarasha ndashonje pe ndashonje zariranyisha ndashonje ubundi wamuremeye ndireka muremere buri abanze ukora n'ikizamini cyo kujya ngombone ko ibyo biryo wabiryo ugiye kugenda usimbuka igipangu usimbuke ni cyakabe nibwo ndeta amenya ko nutagisimbuka ndeta amenya ko ufite inzara none ndayifite nacyo nasimbuka ubwo natera usagiye kucyajya nyina ngo turebe ko urira wongera umanuke urire umanuke nacyo nyine nakora kuko pangu nconjo nese nta nubwo wajya mu gacera ape nago wafata ngugeze nkanga ibuye rimujurira usubira hasi sibwo ndahita mbibona ko ufite inzara ndayifite hagije ahuko menya no guterirwa be nabyo nashobora wajya nago nkubwiye ngo uriterurerega ndakubwiye ngo ugende ugurire nugera hehe naryo nakurira manuka ariko nase zambaraga nazikura nayo banza wumvise zambaraga nazikura kandi njonje ushonje nese umuntu ushonje ari hatata kugira ngo abone ibiryo none uzicare gutya ngo urategereje ngo ushake ibiryo we uzabona ubikuzane ibyo birasubira tu Ibiryo nuko rya wakoreye ni imyankurye imyankurye banze ujya gukora ngenda kwaka kanu kamwe gusa ari ako genda urira itafari rimwe n'ugyurira ukamara ibyo byo bisubiza byo kujya ngo nge kurira rero nta gushonje nta gushonje we nakumvise wari kuziko n'umuntu usonje akurira n'inzu yose akayirangiza aha abo ngaba bafite zarasoro mu maguru kandi nge narasoro mfite wazayiguze se buriya buri umuntu ushaka kujya arakora aho ntuzicare gushya ngo utegereje ngo bazanzanire ibiryo ubuse umubyeyi wawe n'abadahari ari wowe usigaye mu nzu wenyine nzirwa rero nyine nzi papa na nimame no ntuzamamagara nyine kukudakora komereza ako ka uzicare gushya ngo utegereje ukuzanira ibiryo urabifite mu nzu wanyu wanze guteka ngo sinzi gucana imbabura cyane rwose muze n'amakozi bateka Nabyo uzabakoze uzabakora he? Gatubyihoresha ndikumva amagambo yawe yatuma njya muri sheyashika cyangwa nkarya. Yanzara yawe ahubwira itis. Nahita njya Faizari noneho. Sinshaka kujya muri serumu Faizari. Happy. Ahubwo uzabibara ubibonye wayigiye ibyo se wivugisha kata karuko utarayijyamo. Uzi ko wowe ntabwo uyizisha. Uzabibara ubibonye. Urawe imodoka yakugonga ngo wumve. Komereza. Nagubise ushamwe gamaje mugabanye muna maramezo munani mubitara ryamye serumu ari sheriwe wakabimenyese ndabimenye nyine kuko mbimenye nona kabimenye nyine ndabimenye no shuri kurenza wiki nabimenye umuntu ajyamye
mu bitaro nabiryama ahugura najya iyo wijyame mu bitaro z'ukuntu ujya neza eh ugira urugendo rwiza nyandu simbuka igipangu cyangwa bitereye kwa kiracyuma urajya wese wundi kucutabikoze ngeze mbikora ko ari kubivuga ngo umuntu ajye mu bitaro rya neza ajya neza nyene si ushonje nago bakuzanira ibiryo twa unduba wicaye waba yategereje ko asata heba agasanga se yatashye yagiye kuzinywa minzo yagiye kuyanywa minzoga wose ari wa uri kwa muganga nuwo ngufite se uri kunywa inzoga ubabaje ni sha ubabaje nani uri kwa muganga nose akamahirwa bari nzakira cyangwa sinzakira nyine ariko nacyo bitwaye ndaburaye ariko narwaye ariko sohora buraye wewe urinje ko mu bitaro subundi biryo bagwase rumuziki uriho biryo bimeje ute nafi bijya no mu nda ariko nose iyo nda iyo nda si yakiri gushya maru bawumva bimeze bitera none se wowe iyo sohora muziki urimo imwishira bagushyira mwindo bawumva abimeje ute ariko ndumva ari byo wishakira wewe kwikujyamo ngiye ntabyo nshaka wakamenya ukareka kubi uburi kwikasira buri umuntu ngashaka ko ikintu kimubaho arakivuga arikasira ubwo umuntu ikasira kukurusha rendera ubwo wa umuntu ikasira kukurusha kujya muri kujya mu bitaro ngende kuvuga ko umuntu abayore mu rugo iwabo benza ari kamwica no washaka kujya mu wowe ubwo uri kuvuga ngati ngiyewe ngiye mu bitaro bakanciramo serumu ikamvamo bakanciramo indi ubwo urumva ataraho uri kwikasira ngende nubwo ndi kwikasira kujya yakasira kurya uryoherwe go head to head gwenyine kambanze nimenyera makuru abana banyaze microphone karabaye kambanze nimenyera makuru igiye Fabrice yavukiye bandebere ku kwifishe yamavuko tagukingirijeho mhm allo allo mama nana kuno ikikoreka ko tari na mama impamvu kupinga je kurifisha yamavuko nayo mfite aho kaje kwasa mukuru wanje ari bimubwira ariko umubyeyi n'ubundi agomba kumenya igi umwana we yavukiye mu mutwe ntaga ari mama wawe ndabimenye n'iryari yavukiye muri cyenda eh itariki ziriho eh amatariki ariho itariki ni zingahe na 20 n'enye Zuko akangahe? Bo. Ikigaragara cyo. Oya, baburetse, baburetse. Sama baburetse. Genda gake. Nyina oya, nanyi nyina ndagenda gake. Umunsi ugurishije abantu bagura makeke bakuzanira impano. Oya, oya, sama, reka nkubwire. Umva nyina sama nkubwire. Sama reka nkubwire. Nyina reka amafaranga yabo. Nyina reka amazana nakubwire. Ubundi bazongera baguhana. Nyina reka amazana nabikubwire. Icyambere cyo nafishe cyo kwivuriza mfite. Muhamagara mu sati sari mitani mfite arakubwira ko nayo. Ko nafishe umurya nafishe mfite. None no abangije impamvu akubwiye ko yaje agiye kureba ibyangombwa agiye kwanza abaza mukuru wanjye amakuru. Abanze none mukuru wanjye arapfa kumubwira. Mama wawe, ubundi umubyeyi nyawamenya umwana ngo yavutse cyari. Wa makuru ufite urayaze. Kwezi kwa kangahe. Nyine sama amakuru ufite urayaze. Nyine amakuru ufite turayaje njye navutse ku itariki 5 z'ukwa kane 2009 2009 wabikuye he nabikuye njye nari mfite mituweli nyibakwa vishime ya mbere niho nabirebeho ubaje na vishime ruriho ni ndashoje ya celebrate anniversary yanjye ari ne wari wafite nuza mituweli yanjye baza kwifura mu ipanaro iracika ubu ngubu turi gusabwa 600,000 byo kugira ngo nongere mbone mituweli muhamagara mazate amafaranga uri gusaba kugira ngo ngire ubone mituweli ya Fabrice nangahe none nashaka kubwira ko mfite imyaka navuze kuri izo tariki abikuye na mituweli mfite na nifishi mfite muhamagara mubaze nakubwiye ngo ntagara umubyeyi umubyeyi nyawe amenya ngo umwana yavutse ryari mu kwezi kwa kangahe mu mwaka wa kangahe nyine ngiye samusimbi kubwiye muhamagara mubaze ikibazo bari kuvuga Umuhonagara umubyerekano njye nkigusubirira wonagara umubyeyi wawe umubyeyi wawe wanyawo amenya ngo avutse ryari mu kwezi kwa kangahe mu mwaka wa kangahe rimwe na rimwe murashaka ibagirwa gusa yibagirwa igihe umwana yavukiye umwana mama ariko se ucyaka ko ubuzima bwo mu mujyi wabumeze nk'ubuzima bwo mu cyaro iyo abonye uvutse se ko ashima Imana ko ari nijya ahita atera hari ariko akavuga ati irwarize ubundi se ubundi kumenya ngo avutse ari ryari babimureba wanyi ni mu cyaro ni mu mujyi ni hehe wacu ni mu cyaro Nyamasheke Nyamasheke ni umushogoro umushogoro eh nabijumba bafite se ngo nzazume ap ujumba ni byarabyera Nibye yari kuzanzanira nk'ikiro nirire buriya. Ikiro ni igihumbi. Ikiro ni igihumbi. Uzi ko igihumbi nakiguramo umuceri nka urare, apfu uzabyigumanire. Nzakirya sha ni voka nge numve ni bobobo.
uzi wacu none yishoronje beze imyumba tibijumbi bishimbe amashaza umushogoro cara kumeza kijumba hafa ho umuneke hafa ho igitoki hafa eh ubundi ubutwege tubatumeze neza ariko mwegi wanyu mucyare pu eh nacho mutwaye ugibye mu cyaro iwanyu ariko buriya mwebwe murakanaje ngo cishi mugahita mufatwa mo hasi ayiki mbiririres eh yakwiye ni amashake mu nabire murwire urwire eh iwanyu mugira inka tatajegira niyo mpamvu mutuye mu rwiri ndabimenye inka zigurwiri ndabimenye niyo mpamvu mutuye mu rwiri mbihakanese turana zisasira imwe na rimwe wabaranya ngombwa nago ari anyama mvuga iwanyu usumana kunya sabigejemo nyine nagira hanya twebwe inka zakaje afite mukana nagari zimeze nk'izishorongi zinyanywa mu nzu ana yanjye nta nkitanya inkitanya iba yarapfuye wowe apo kabwa ariko inka zakaje nyamu kirana nago zinya hanze wari wayisora ibyo babyita iki babyita amase amabyi y'inka na amase igisogororo ni iki sibyo ndabizira igisogororo nacyo kibyarwa namase papisha nibyo nakubeshye biragi urabona akuriya inka iba yanyaye noneho kwa kundi genda ikajinjagira ibyatsi bikaba byinshi yamaze akikora mu bintu na yamabye nyine yamabye akikora ke nyina biyikoramo ibintu bimeze nk'ibyondo akagenda ishwambagira ishone ariko zankare zagize zankare neza zishoka zikavamo igisogoro bakamena ku insina babisobanuye naho iyo bavuze ngo bari gukuka baba bari kugira ute bari gukuka nyine eh kandi ntanagifite n'umwe gukuka nyine no gukuka note gukuka gukuka urugiye kuvuga ni iki gukuka ni iki gukuka nanjye kuvuga ni kwa kundi baba ari nko gukora amase nyine mu kiraro nibyo bita gukuka ibyo ni ugukuka ntaga babyita gutindura gukura amase mu kiraro mujye mu meke ikinyarwanda ariko aracyari mu gatatu rega aga muri ga byinshi muzabigera mutagira ni mugera kuri bandi bavuga sha ku nka nibwo muzabye bavuga inka ariko nange nacyo nzi nabwo ndi kukibuka ariko samara kimbwira cyangwa jeri inka umubyeyi ahabwa avuye gutanga umwana we kutavuza inka zitagikamwa ndorereje ngo inka umukobwa bavuga n'inkwano se simbizi ariko inka nyine umukobwa ahabwa nako umubyeyi ahabwa avuye gutanga umukobwa we avuye kumutanga gusiza si inkwano ku kibazo cyabo kuri kukibaza ntari kucyumva neza izo ni inkwano inkwano z'umubyeyi inka umukobwa ahabwa inka nako umubyeyi ahabwa akiva gutanga umwana we ese niyo intabire urayizi wowe intabire se si yayindi bateramo ibijumba nyine n'ibirayi nyine urabanza uga niko Fabri ikigaragara cyo noneho ni uko wajyaga bayita intare y'akanwa ariko ngewe nyaka ko yavuye babanza bakamucaginga tu ariko ibyo tubyihorere bya bihembo wabikoreye se ngo nguhereze wowe ubanze ko ngenda nategura wowe uri uwo mu cyaro ariko ngenda uwo mu mujyi ntabwo ari wabona ibyo natezanije amana zawe tuzirye ibindi uzabizanye dukora ibyo nakubwiye bya bindi nakubwiye se wabikoze wazanye tukagera turye se utakoze nta muntu ujya utakoze ese wamubajije akantu ko ku ishuri aka ariko kose uze mubaze zero purasi zero iko hawumenye zero ndumva ubizi da nze mbizane tubirye nshura nshure rero abana b'amacyaro ngo murya nk'abicariye umwobo ariko ubwo birihera nabishyize he mbese wamuze ari imyumbati twavuze ko ari iyo mwezi ikiruhuke mfite amatsiko buriya nanjye iby'imyumbati mba nabishyize hirya hazana ibyo muri kigali reka ndebe ibyo muri kigali we kandi reka nk'aho njya njya muri gifuti ndebe reka nze ndebe niko kugabanya inda wowe uri uwo mu cyaro ibyo by'iwanyu bubigabanyije ni ukurya nk'intama y'imana
Yagiye uje kubizana hari ya Fabri. Nuko wigenje ugenje uje kubizana nta kibazo uvamo nta kibazo. Eh, uje kubizana. Niko Fabri. Nuno wari igenje sha ndakurahiye. Mhm. Ewe. Karero turahera kuri ji. Zini zo fata. Eh eh. Karengo kumbesheri wanje weje asara mu gakondo. Karengo kumbye we. Wewe utonze gukora angaha. Sana yo mu gakombe. Mukere bya 200 gusa. Ntabwo ndakimwe. Fata inkwara ni wena bizaniye. Nawe irwarize turasangira. Sekonda jya kunyama. Nawe fata ji. Kaze nkwerekere kosha. Fati mo kudige. Eh? Ikirabira gishaka imbere cyane imbere cyane nase nane suradifa dudaranza no kugiye nkoko kankizige ariko umuntu arafatisha ese Fabri kugiye kuryo udasenze bariye badasenze kwana sho yese naye narya ngese naye narya sana ko uri gusangira imana byose bitunganya amen sizi menye zo gimuzera kutagikoza urutwa nange udasenze kani ese bu Deni wanzaniye. Mega ibyago. Mwese wagize imyaka ingahe? Njewe. Eh, se nani Feliceri? Happy birthday to you, Muzee Fabrice. Imyaka 10 ningahe? Wazanye mwaka mwese? Eh, harimo nizindi? Iyanje ni irimo. Yewe se wazi tukayizangira. Wagize imyaka ingahe niko nkubaza? Ese ikibazo Fabri, ko bari kukubaza, kumucura none ukabumumereye na. Urasano hano harimikira nago haye hagikirayi. Buriya hano rero harimo inkoko. Amataka abiri ibirayi bingahe kimwe bibiri bitatu bine. Urarya bibiri nanjye bibiri nitako rimwe nanjye irindi tako rimwe. Wabyumvisha ibiryo by'ishorongisha? Nomeze ngari tiki manuka shoronge. Kutafize bisis. Kamuturenzera. Turabarenze yese hari uzi ko iwacu ari mu cyaro. Fabrice ni za nkoko z'inyamasheke z'ikanjongo. Wapi? Mbisha ibintu by'ikigali. Life is good. Ubuzima buraryoshye pe. Uzaza kwibera i Kigali nye. Ntabwo sinava k'inyamasheke. Kubera iki? Ariko koko umuntu aguma kwivuka iwawe. Ubwo se ni ukura bakaguha akazi. Kamuri Kigali uzavuga uzaguma kwivuka iwanyu ku ifishi y'umuryango n'icyo gihe nzaba narakoze kuko n'indi wazitetse inkoko zatetswe na mucoma mucoma wese tumwamama mucoma w'ishorongi witwa Kabira Kabira turagusuje cyane Kabira nuko tumwamamaje Kabira turamusuje ariko ubutaha noneho ubutaha uzihangane nange uzanzanire Happy birthday uzamamagaye nuko inguma ya mbyumvise cyari vuze mu kiganiro mama we ukuntu iri ni yica rubozo we ukamushonyesheho oya nta kibazo reka ngo meze mbafane nyine Fabrice arongera kuvuga ruko birangiye nayo wacu nyamashaka ariko ntago umuntu ajye vanga kurya no kugira Anyway isabukuru nziza ariko uravuga mukanya reka tubanze mwemwe murya ngiye mbe mvuga tu Imana ni nziza God is good Cyose nuko uri buze gucuranyira byo Ndabona reka ngufashe Ngaho someza Aha kubera ubusamba biramunyizi Genda gakye ni ibyawo. Uyu munsi ku bantu bose badukurikiye bari kureba iki kiganiro ngira ngo abantu bifuza kuremera Fabrice kuri KBD. Abantu bamwemera bamukunye banje. Missing please. Ndemera. Kuki mutavuza ababyeyi? Send some money. Emera ni yayindi. Murayizi. Ariko mwateguye ariko Fabri ariko urabona uyu mwana tumutwaye nyamasheke bitwaye iki wajya yose
waba kari mu cyaro ra inyama sheke urumva haba inyama nibisheke reka reka ukavuga ngo haba imyumbati nibijumba oya mvuye ni izina ryaho nyama sheke oya igyo ni izina nyine ryaho oya ntaga no kuvuga ngo impamvu bayise inyama sheke nuko haba ibisheke n'inyama ariko Fabrice we yaje kuvuga ko ari mu cyaro ubwo rero niki ni kubishyimbo n'ibijumba n'imbuto mu cyaro sha ariko buriya niki abana bo mu cyaro barusha bo mu mugi baba barusha ubandi kuko nabanyara amabandi mhm nyamacho cyo kubaho kuba Fabrice abana bo mu cyaro barusha cyabo mu mugi kaga twarusha kuko twadukomeye abo mu mugi boroshye Oye, tu no kujukunya tukajukunya nyuma yibaho. Eh. Nayi yipango ranyu mvira ya. Unje ranyu je nuruhinja. Urinja kari ko atero kajukunya nari ya. Rukayanga kina yipango. Aro mwembe yes. Nari yemeje. Ni mekuri bagashikire. None ngoza aranyoje none. Eh ngoza mje mu mutinya mi mujye mu ntinya. Yewe ngenda akatarabonyeka. Ariko naho ndetse nagagera ku rwego rwanjye da. Nuko bari kugira ngo twishimishe. Ariko. Ubuzi nyama nazanye we kututazizanye. Ariko nagije nabona mu kigero. Naga promotion umuhaye. Gute se. Urwego rwawe ni uruhumbu. Nabireka n'umundi waba ni mucarerega nta kintu bagira kirenze. Burase aho nkoye promotion yankorera iyi promotion. Nakinwa. Mega akobwa binaha. Ngenda numwe mara mwari te kuduse dabanya na nyama cheke. Tete se bakuta bavu. Nimana muri kuduse ibya. Haye kaje. Aba bungu binyama sete muri birara numundi murya mumenya. Mhm. Nona gusubiyo. Nona kwa nabi nyama nabi kigari. Muri birara. Ari kigari. Turi tunda turi ntamo. Nga muri iki? Shobora mwirya jambo vuje. Intama. Ntabwo numvise. Intama ya Yesu Kristo. Mbere rero. Ariko zamenye ko natwe abastari bo abenshi baturuka. Abastari bagera Kigali bakamamara baturuka nyamasheke. Wanyi nyine. Hawa basitari. Cheke karera. Mbere babihagije. Wanyi hawa basitari nyine urumva? Mhm. Baze ariko bakazamurwa nabandi muri Kigali. Ngeri ndabanzamuye. Bazamuye no gukoresheje ikiganiro wowe peke. Kuko n'umwe natangira kunyita peke mu rushe imyaka ine. Ariko twese mbenye ko turi abana. Aho se uyu mwana cyangwa umuje? Ese Fabrice ko? Aga ene amuze n'ese ndyombanye mu musa. Mwirinde. Mwirinde se nishobore wa mukobwa. Mwirinde cyane nyamashye mu murenge wa Kanjongo. Ego meme. Kanjongo. Kanjongo. Kanjongo se mwese sikira nzaze mume. Hehe riki? Imitonore. Imitonore ni bikira. Ngaho nyumve. Eh nabi menye ni bya bizimba batumbika bakabitonora. Aha. Mhm. Eh oreje kanabe ne kirano kiye gukurika nabantu barenga 500 wo kabeshe. Ndeste. Ene tazi. Ni mitonore ni senje ni ne semweze gusa. Kaje bitoki birayu. No mama ina. Kana bya gisenyi. Ako ni gisenyi na bibira ko kagira mu nara yacu. Ndumva mani na batit. Saza kizu. Ko twe bwisoro ndi tujaneza. Ambi ngo kita gwase. Chakona nge honda ya manichi. Kungo kariko. Kugira isa kutavuza. Ape. Nago tijyase suraje ngengo cyaragaze. Ariko bibera bituruka mu ntara yacu hafi na tabye meza. Mu ntara yanyu. Gitwa ngo iki? Sikire cyaje sanye. Rani ni mu gise ku gisene. Eha. Ubginya na sheke hari ndutse mu gisene. Kandi gisene wigiye ukiwacu. Ko n'ahandi wacu tanyuzi wanyu. Arasima. Nimbuta hazi. Hago mane nyinu za zanyere. Sina shobale. Ego man. Ese ora nanyu nanza kana njya batangiye mbere.
ibintu byo kurya birarangiye ngira ngo tariki ryoshye we mama yiwe tari nkoko tari nkoko tariki rayi dorasana cyose we uramushimire rero urakoze monsieur urakoze nde monsieur urakoze mado mazo urakoze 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 ushimire neza Urakoze. Imana ikongerere. Yanza irashize. Irashize Imana ikongereho ibintu. Kwanza utuze. Mwaturireho amagambo meza. Y'umugisha utuje ufite discipline ufite microphone. Imana ikurinde. Ikurinde ababi. Ikurinde ibisambo. Ikurinde abicanye ba nijoro n'abo kumanywa. Ikurinde buri kintu cyose kibi cyagutaje. Yego imbaraga mu ishuri. Yego. Kaba amafaranga ababyeyi batwishyura ntabwo ari makeya yego ego ubushobozi bwo kuba ubyuka imana igufashe nyine ugumeho nawe uzagira nk'iyongeze nawe ukiri muzima kandi uzana yirenze ushaka kutagenda nka 500 nawe bizi kuko imbaraga z'ubushobozi bw'imana imana ikurinde nimba wari ufite n'ibyaha imana ikubabarire aha rekura nawe ibyo birahagije ibyaha se hari ibyo wari ufite ese Fabri hari umurongo wo muri bibiri yuze ugiye kumbwira uwo waborotse se ndashaka kutaborotse nyine bibiriya waborotse mo imirongo ingahe bibiriya umwe uvuga ngo iki ngo dore maze ubwira umuntu iti ni hehe yobu icyo cya 28 umurongo wa 28 haravuga ati maze bwira umuntu iti inki imana yego maze bwira umuntu iti dore kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byane ko kujijuka yesu nashimwe kubaho uwiteka nibwo bwenge nibwo bwenge gute ibintu bisobanure nyine nunyuba nzaguha byose nunyuba nzaguha ubwenge mu ishuri gusa ari cyo tumva Nibo baha Fabrice se? Oya ni nunyubaha Imana. Wowe uri kwishiraho ariko kandi ari. Nunyubaha. Yego. Izaguha ubwenge. Nuyisuzugura nabwo izaguha. Wowe ko yugwa yubashya guhaye iki? Yamaye inzu. Jeannette Kagame yaraneruye. Ubu bajye mu Jeannette Kagame ateruye. Waretse abana be yibyariye. Haveho abana be yibyariye nange nzaho. Iye nabuzukuru be uretse havuyeho abo mu muryango wabo njye umuntu atereye yo hanze uvuye inyamasheke mu cyaro kwirira umushogoro life can be changed umushogoro yanyu uraryoha yuyuyu mbaza samu yarawuri samu yashe inyamasheke na kirungi najya umeze ute sa umushogoro bawushyira mu munyu umushogoro rero uryo ukavuga ngo nisikongera guhura uzanzanire ngo nanjye ndakuza ni uzanzanire ngo n'inyamasheke urakaza neza nyamasheke aza kubyitwara uzabinzanira nk'uko nanjye nabikuzaniye umushogoro wagera i Kigali Fabrice yawurira harya bahita ngo ikikurufungo urufungo nawicara nka ufekenya nanawe ubabaje ahubwo tufutyawe ndumva kiga ubusa ngiye ko naje mbifite mbicigati ndi kumva ukuntu biri kumumurira ngiye kuki ntabiri kwihangana ngera nakwihangana ngira kuba cyane cyanjye nakwihangana ngira pe kwihangana kwawe ni gutya reka tumere nk'abagarutse mu kiganiro iyo tuvuze ngo umwana muri mu kigero kimwe abakwiriye kwitwara ute kugira ngo ejo azave nk'umuntu ukomeye reka duhere hano umwana uri mu kigero kimwe nande nkanjye agomba kwitwara neza kugira ngo azagere ku byo ashaka kwitwara neza ni gute kwitwara neza nyine umubyeyi yakubwira ukamwubaha mwarimu ukamwuba ugakora ibintu byiza ushaka kugera ku ntego ikiruta byose ukaniga iyi ukaniga intego yawe uzayigeraho warize ntabwo washaka ikintu utarize kayi kintego ntabwo byabaho ntabwo byakunda Fabri urongeraho iki yawe ikintu ntabwo Imana atari mu kigero kimwe ave ahantu hari ibintu by'amashuka muri iki gihe indwara ziri kwandura ari nyinshi twirinde nzirinda ariko nawe wirinde tuve mu basore badushuka hari igihe umwana ashobora kugushukisha bombo ati ngwino umubwire ndagonda kugura akabombo akakujyana mu nzu ye uvuze ukuri ukora bya furambi kandi icyo gihe ni virusi uba wanduye hari igihe bikwangirije bikagutuma n'uwo ari ugukunze nawe akwanga muri kino gihe umuntu akaba ari we usenya undi ibyo nunaga aba ari byiza
nango umuntu usenya undi ngiye waramuzima bwanje umuntu usenya undi ngiye ndamwanga gura twubaka urwanda twifuza yabo tuzarwubaka umukobwa byarafite imyaka 13 nango tuza umukobwa byarafite imyaka 9 watch that taka tubice yuvuze ngo urwanda twifuza n'urwanda rumeze gute twifuza urwanda rukeye yego rudafite mwamazimwe iyi ngiye kuvuga ngo mu karere ngo basambanyije mu mwana uyu n'uyu ibyo tubice mu gihugu nago tuzabica abayobozi batashyira mu mwate nge sindi umuyobozi ndakavuga kugira ngo abayobozi mu bikore kuri jisho nge ndi umuyobozi w'abana mu ntara yacu ariko ngeose nge niba banyitoreye n'uziye kako ahubwo wisizeho nge nago nishizeho nge niba banoye kwereka kibanze karagiye turi ya mamaza guhera ku mudugudu tone ndashya tukuna oyibyo ntago byabaye twereka kimenyane ariko ndakeka ko samu ikintu atafashe video atakemera ariko akoze icyo nzi cyo nuko guverineri yakuze yavuze ko uri cyane no guverineri ni imbanzi aba karonye ngeme nyamasheke twahuriye he motion ariko nyine cyambere kwavuye nyamasheke ukaza hano niko mwahuye twirinde cyambere twirinde irinde nange nirinde twige dushaka amanota ishuri ikayi n'ugakina n'ikaramu ikaramu n'uburezi ikayi n'umugabane cyangwa ikayi n'umusanzu w'ababyeyi bawe ntabwo umubyeyi wazajya kuguha imitungo waratsinzwe wapi ntabwo umubyeyi azagushima kuri biroturu wa nyuma wapi dushaka amanota niyo ababyeyi bakeneye hari na didosi ibura bita ngo itandiwine natwe rero tujye twiga tunatsinde twige dutsinde pana kujya tuvuga ngo itandiwine twige dutsinde mwige mutsinde ntabwo rero twige dutsinde ibyo uvuze nizera kubishyira mu murongo mu bikorwa pana kuvuga gusa hari igihe wasanga uvuga utanabikora ibyo uvuze ubwo se ahubwo wabaye wakangaye ko numva ibyo uvuze ariko wabanza umbwire wabaye wakangaye njye nabaye wa mbere nta muntu wancaho njyewe njye mfite umutwe ukaze urafata umutwe w'umwana ufashe ibintu wawe bikanga n'ukuntu njyewe naraza ati kabiri gukuba kabiri ni kane iryo jambo mpora mbivuga uno mwana ambwiye amagambo kuri kino kiganiro njye ndumirwa wa mukobwa we harya ngo wanyine ishyorongi ishyorongi rwose mu karere ka Rulindo shandi kumva ariyo biga mu ntara ye y'amajyaruguru ndarumiwe umusanga yaravuze ati huguha utagwaho buri kumuhera iki nange niba umbaye inkoko yawe nzaguha igishyimbo cyanjye uyu mwana yakumishe Fabri uyu mwana w'umukobwa umubonye w'iki ndakeka ko ari wajya uhura n'abana benshi bigeze kuri ntyoza ikintu umubonyeho pe afite ntyoza afite umuhate ni uwo kuvuga ijambo akanarishyigikira ku buryo inandi akanyamanyeta no kujugunya muri nyabarongo afite umuhate wo kuvuga ijambo pa kuryemeye ubundi ahagarara ku kintu cye ahagarara ku ijambo rye sinzi ahagarara ku by'undi ijambo rye rihagarara nicyo kintu cya mbere mbonye afite kuraje wo kuvuga ijambo arivuga akarivuga ameze nka bwenge bwa mbere tugihura barahuye mwese kandi angana na bwenge ni 8/8 njye rero narumiwe narumiwe tu ariko nyine afite kuraje wo kuvuga ikintu akagihagararaho kandi akanakivugana anabishaka njye ndavuga ati buri wese twaremewe n'imana twaremewe kubaho ubona se hari ikintu murusha birahari byinshi cyane da nawe ndetse ariko nawe andusha mwaka ntara akantu mbonye andusha kuvuga vuba ari kuvuga ngo ndikuvuga igishinwa ntandushe mwaka ntara ko bavuga vuba ariko burya umuntu uvuga vuba ntabwo mwagereka cyo ni icya mbere ujya kuvuga asanga iyo ujya kuvuga yarirangije ibyo ni byo akurusha njye ndisobanurira ntuzongere no kwirirwa wigora uvuga byinshi uzajya uvuga kimwe njye nzajya mpita nisobanurira icya mbere akurusha ngo avuga vuba vuba ikindi nta kindi nacyo wese umurusha iki byose njye ni byinshi da njye ni byinshi icya mbere njye ikintu cya mbere murusha ni uko tagereranwa ku magambo yanjye nubwo nyine ari abasaza ku ruhande rumwe nyine nuko iyo twicaranye mba nigije nk'umwana nyine nk'abandi bana bose ariko njye nkora cyangwa se ku kiganiro ku ruhande kandi wari uri kugabanya imyaka ubwo ntitugufashe
azajya agenda afatwa gakira ubwo nitumufashe murabe muri mato turamufashe ndagabanya kuko numva usho no mwana arenze ndagutuma nsohora nibitaso nibitari bikeneye gusohorwa avuga ati congratulations uganiriye nk'abana hano muri iki kiganiro nibi bebe kandi bishatse waba n'umusaza umusaza ngo se nitugufashe nyine wagabanyije imyaka Ariko ari cyo kintu ndusha. Akina comedy ngiye sinzi ikintu. Kino nakibagiwe. Bora comedy ni cyo kintu cyambere kiri guteje igihugu nabyo mu bintu biri guteje igihugu imbere birimo. Iyo mbonye abanyakisho, iyo mbonye abapatini, iyo mbonye abagasikire, iyo mbonye nguyu, igihugu cyo kiri gutera imbere. Iyo kiri gutera imbere. Nyoza reka turebe wowe niki kintu wabonye urusha Fabrice. Andusha amagambo nta kindi andusha. Icyo nicyo mvuze gusa. Ikindi tugiye guhatana nacyo yandusha. Nasho muvugo wanyegerara imivugo aha gwaze tugiye na mu byishuri ariko iby'ishuri byo nubwo mbwa mbere sinzi imivugo ko buriya uzambwira nanone ngenze nkuvugira umuvugo nabo ariko bagiye kuwukwandikira hoya umuvugo ni kuriye mu mutwe nase bazahora banyandikira no mu kizamini ko azajya azakanyandikira uyu mwana ubaze bya bintu ngo byashesha kibondo turima tw'igikoni nabyose nyakatsi api nyine niyo mpamvu mba nigeze umwana nyakatsi ngenda yizi nyakatsi ni inzu iba yubakishijwe n'ibyatsi komereza ndakumva utakina umwana adatangiye gukora ho gatoya ari kugenda azamuka ubuse ku myaka yanyu ninde mukire ku myaka se n'uyu ngo ni muzehe nako wicaranye na muzehe mu kiganiro wicaranye na tari muzehe umuntu ufite inzu urumva se tari muzehe nyi ufite inzu harya fa wowe uri muzehe nuko wabuze inkoni yo kugenda gurajya kuyimbaziriza irusoronge isharonge Shorongi babazi inkoni y'abasaza neza. Bye, kumujyo nanayizana hano n'amaguru. Wona nuri murambira ngo ibikini bi. Samba, cyuno mugane babambuje mugane n'ushafika nanjye sase ngo kumwe bwa n'umuntu cyo kumukombe umwe. Harabaye ni hakaba habaye na mane hakaba ihene. Urabihimbye. Gahabaye? Habaye ihene ni hakaba inama. Ako gonda gahimbye simbeshe. Ehe, babure nuko ibyo bintu babivuga. Ariko baravuga ngo bacure umugani babambuje umugani ruzafika nanjye uzasa nk'ubukombe bw'umugani muzica ku mukombe yunze harabaye ntihakabe harapfuye ntihagapfuye uciwe umugani uce nanjye nkumvireho nyine nanjye nzahite ngafata mu muntu uciwe umugani ku manywa abasogokuru zacu baratibujije bagenzi bawe hano ubwo umuntu uza umugani uwuca bwije ariko haba habona nyine Ize ngo ujye kuvuga ngo babwije nare kuguseka wo. Yee komereza. Ariko samu. Niko mvuna mwana nange inkoko ya mayi nange ndiko mfa nishimye. Wazate tukamujyana gift. Tuzamutwara muri gift. Tuzamutwara gift. Ah, kandi bushanje yo gushaka gutereta tasio. Ariko mwe nababyeyi be. Zamujyana gift. Urashaka kuzajya. Tuzamutware muri gift. Muri gift abantu badukurikiye harya haba ibikini. Ni gift restaurant bar mu mugi muri City Tower uzamutse hejuru ya Tekino urazamuka hejuru gatubona icyapa hejuru akantu kanditseho gift restaurant bateka ibiryo byabije mu gitondo byabire bimeze bite nyine byitwa ngo iki dufite za pizza za hamburger za ketchup ifi inkoko umureti umuceri inyama z'inkoko y'izinka turi cyose ushaka gift kirahari Nibihaza ni namakeke nibigize. Igihaza cy'umutuku. Igihaza cy'umutuku kibaho se? Nakize. Fabrice. Nakize. Igihaza cy'umutuku. Watermelon urayize? Ni watermelon siriya y'umutuku. Icyo ntabwo ari igihaza. Kondeberanye. Icyo ntabwo ari igihaza, ni watermelon. Musobanura ariko avuye nyamashiki. Ni watermelon cyo ntago ari igihaza ubundi wajye uvuga ibintu wabanje kubitekereza watermelon ayishyiramo igihaza kubara ukuntu bibyibushye kimwe mana yanjye wowe uvuga inyamasese koko mu cyaro ndaho kandi bakandagira ugafatwa mo hasi komereza nawe uvuye shoronji ntacyo bitwaye twebwe iwacu shoronji ntacyo ndo kibayo ukabwira urakandagira wamara gukandagira ugafata kuzamuka byo ni nko kuyambaza abantu 15 uri kumva twagiye dutebeye baje kuduteburura
ariko twebwe ntitujya dutebera komereza mwese uzamenye biri munsi ubutaka ngute kujya gucukura nyine tukabire umva mwebwe muranje amagacukura amagacukura umvise mbaraga muta ariko ngende ariko twaga dukoresha imashini mureke tugaruke mu kiganiro mureke kunjyana ku ruhande dusoza ari abana tuba dufite bitwara nabi basanga abana bitwaye nabi wenda avuka mu muryango utishoboye reka mbivuge gutyo cyangwa ikene ugasanga bakubisinze bipfunsi bakoze iyo bwabaga bashatse amafaranga y'ishuri arize yagera ku ishuri akigira mu bindi ibyo bibaho da ibyo bintu ndabyanze atari bya bindi bya bindi njye narabivuze tongera kubinyibutsa kuko ubinyibukije nkamenya ngo ninde wabikoze nagenda nkamubaza ngo mu kiganiro navuze ngo iki wavuze ngo iki njye naravuze ngo mini ndazanze ataba ari iby'umbwiye ibintu byo kwambara twa mini kwigira ibirara nange ibyo ndabishyigikiye what is the meaning of twebwe twarazise ngo see me please ahantu hambere babyambara ni nta muri kigali niyo mpamvu nazatura kigali izo mini mama uri kwambara ni izihe ndazanze urabona njye nambaye mini ndazanze wose uri kigali cyangwa uri shyorongi mu majyepfo ntabwo uri kigali mutuje ndazanze ndazanze umunyeshuri ajya ku ishuri ngute atambaye uniform y'ishuri nibwo namwe mukora imyenda y'izamini nazo dushaka mujye mukora amakanzu n'amapantaro ahubwo bura polisi y'igihugu yajya ibona umuntu uri kubicuruza ikamufunga nibyo bufasha njye nsabye nkabona umuntu uri kubicuruza bakamufunga nanjye nsabye ubufasha bw'uko mwazajya mu makaje n'ubusirimu ujya ariko ubusirimu ubusirimu ushaka kwicara cyangwa ukagira gutya wakwicaye gukikara isi ikagaragara yesu mwana nose nibyo byari birimo mungu wangu nose ubwo ngubwo ntagomba ndimo ndababwira ati ntimukazajya musanga umuntu wambaye akamino ni nk'urugero urunamye nk'umuyobozi akora inyuma umuyobozi wo kugira ikintu ukora umuyobozi arikomereje what is that nose aba niyo bose dushaka b'igihugu njye mu makazi wo kurayamura n'umuntu ufite mine mukubita igishwari ku kibuno nshya cyose ntibazambara kagaba bimaze gucika dore imbogo ntajya azambara dore imbogo se ariko dore imbogo azambara ari kigali yageze nyamashe cyambara ibitenge amatenge nawe arabizi rumbiya ibitenge n'amajipo niyo tumudodera ndumva iwanyu mwebwe mwarabakubise bakumva twebwe ishorongi bagenda banaduhenera iyo ni icya mbere uri kumva rero uzi noneho muri kigali ho abantu baba muri kigali nizere ko abantu bose iyo bahuye bambaye mini babatera umwawo kuko ukuntu baba bambaye suraba ino shati yanjye baba wenda bumva bambaye ishati yonyine akagenda yigo we agashyiramo ikarita akigendera bibaza ibyo bintu we sikaba ariko aba ari uguhesha igihugu agaciro katari keza bariya bantu bakwiye kwisubira ababyeyi babo babo bana bakora iki abo babyeyi rero ni nabo babibigisha njyewe ndacyabivuga umubyeyi nujya kumugurira imyenda mu iduka ukagenda ukamugurira mucyo mushaka mugura ibitenge mujye mwadodera mwa amajipo n'amapantaro $15 ujya gufata ugura ako kamino harimo ibitenge bitatu byiza cyane ukamudoderamo umwana akambara neza n'abandi bakambara nyine abasirimu umusirimu umusirimu ni uwambara neza ngende umuyobozi ushimu njye kukubeshya nkahora wambaye mini nakubwira ati namuna gano nagusabura ikiboko ni uburenganzira bwe ariko uburenganzira nyine ni uburenganzira simubuza kuyambara ariko mine igarukira hano uri gutambuka mu muhanda uri mwabo basi wenda umuntu niba cyakwambara mini agiye yambara n'utumugera ariko ugashaka ko ugabona umuntu yambaye ibimugera mama ushaka kudukurura kubera icyo abahungu abo ngo twaroga murage mwambara utumire kujya mudukurura kubera iki mwategereje mugakura mwamara gukura tukazaza kubirebera aho yamushaje mudukurura mwebwe ngo igorata babajyana mu mico mibi iyo mico mibi turayanze turayamaganye nitwa niyo nkuru Fabrice iyo mico mibi ni nk'iyihe iyo mico mibi ni nk'iyo gusambana ngenda bivuze kandi havamo indwara yitwa ngo iki sida izo ndwara mwarazize ku ishuri harimo sida zose ndazina mu magambo arambuye zivuge abantu babyumva ngiye mbizi mu cyongereza hano twarize irambuye oya ubwo ngiye ntabwo mba nzizi mba nzi iyo ngiyo imwe none se ubu sida ntuyizi sida ndayizi oya nindi kuvuga nyine IDC nyine mu magambo arambuye bivuge mu kinyarwanda harimo izihe ndwara harimo sida harimo n'iyo ndwara njya numva ngo
HIV nago nina mikono ahita mu cyongereza niyo sida iyo ni virus tera sida nyirubwo nuri niyo nka virus ariko umuntu ashobora no gukora mu bukomere umuntu agakomere umuntu bakamukomeretsa nk'umwana mutoya bakamukomeretsa yarangiza bamara kumukomeretsa umwana akagikibogora cyangwa akajya se hashi ako nayo ibyo bintu yo kuvuga ntabwo ari byiza watuma babikora ikibogora ikibogora ukuntu yaje nicyo kinsekeje nyine reka twirinde n'abaganga nabo bakeneye agapashi harimo ikintu bita harimo imitezi harimo za burugu na sida harimo inda sinyiza inda zitate zitateguwe zitateganya umva we nkawe umwana w'umukobwa yajya yitwara ute kugeza igihe ashakiye umugabo umwana w'umukobwa rero kugira ngo abahungu batazajya baza bamwirukankawe wagomba kwambara kwikwiza kwa kundi batikwijije abahungu babona ya matako ye bakaza bamwirukankawe bakurikije ayo matako amarari amarari abahungu tugaye bimenyari kandi ntibisubye dushaka ibyo nicyo tuvuga ahubwo bajya gusurana mu mageto oya aryamba harya najya kugusura nta kintu dukora eh ariko kibi nuko ujya kumusura ni kibi nuko mujya ujya kumusura mugakora bwomba ibyo bintu ntabwo byemewe ko nta ibyo bintu yo kuvuga ngiye ntabwo binyuze hari abo bitari kunyura rwose abantu birinde mwebwe rero ni mwe bambasaderi b'abana ubwo ijwi ryanyu ni ijwi rigera kure cyane cyane reka tubwire ababyeyi batanga uburezi ku bana turebe n'umwana w'umukobwa uzareba iki kiganiro cyangwa se w'umuhungu hari n'ibindi izindi ngeso mbi tutavuze hari ibiyobyabwenge hari n'ibindi byinshi cyane byinshi babyita kunywa itabi byangiza urubyiruko hari n'abitera inshinge harya bazitera isi imaze aho sinzana hamenye bitewe n'ibintu baba bakoranye bashaka kubimenya hari ubitera ibiyobyabwenge nabo si byo abantu munywa ibiyobyabwenge nabo si byo nabo bagakwiriye kwita bakagira umwanzuro abana baba ku muhanda bakinywara za rukoro nabyo si byo rivite kandi nabo ari abantu bacuruza inzoga nabo batuma abana baza bakazinywa uretse akantu ari kuvuga abantu bacuruza inzoga batuma abana nabo baza bakazigura muri ya mafaranga babonye kandi bari kuyizigama bakazinywa reba nk'iriya nzoga yitwa radiyanti ejo bundi nahuye n'umuntu yayinyweye yaryamye mu muhanda nyabugogo kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza cyane ngira ngo n'ubundi hari gahunda ya leta bita ngo inzoga si iz'abato winywesha umwana inzoga ku muhanda hose biba biriho ubundi umuntu wemera kunywa inzoga ni umuntu ufite irangamuntu oya hejuru y'imyaka 18 kandi irangamuntu bayitanga ku muntu ufite 16 oya oya washin government yabivuze ntabwo ari government uri umuturage yabaye ibyo government 18 gose imyaka y'ubutonono y'ubutonono guhera kuri 18 nani kumanura kugeza ku mezi kugeza ku minsi ku byumweru bitandatu wenda ibyumweru nka bibiri wenda ni byo umwana aba amaze gukomera yego ibyo bintu abantu birinde amakimbirane mu miryango abashakanye birinde gucana inyuma ibintu byose ku muryo umwana nawe atazabimenya nawe agahita abikora iyo umuco mfite nawe ukomeye ku babyeyi ubwo rero umuco wose umwana avukana akurana barakomeye ku babyeyi mbyo rero umwana nuzajya ukora ibintu bibi umwana akureba ntazakura bibone nuzajya ujya mu biyobyabwenge agahita abyibuka ati bya bintu mama yakoze cyangwa papa nanjye ngiye kubikora kuko nabonaga nimba ibintu papa yakoze cyangwa mama yakoze ubwo yabikoraga kuko nawe yari umubyeyi wasanga ari byiza nange reka mbikore niko imico yo gusenga bayidawe ni ugusenga uramutse ukuze umubyeyi wawe asenga ukabikora byaba ari byiza cyane ukuze umubyeyi wawe akunda akazi abana bigira ibirara ntibabikore gera nawe hari indwara yanduje samu uko urajya ajya imbere kamera akavuga ati turacyari kumwe na Jerry nayo ndwara Jerry nawe yari imwanduje uko urajya avuga izina rye buri hantu hose nayo yari imwanduje turi kumwe mu rugero mba ngomba kubivuga ku bantu badukurikiye reka mbashimire cyane aba bana ni aba ambasaderi ni abana bafite impano Fabrice murabizi bari mu biruhuko abana bose bari mu biruhuko cyangwa se ababyeyi bari kureba ikiganiro abana bari mu biruhuko mubafashe gusubira mu masomo ibintu bigende neza kugira ngo ejo bazasubire ku ishuri bameze neza cyane tugire urubyiruko rwiza ejo hazaza heza cyane hari ikindi kintu wongeraho ntacyo nakongeraho njyewe nsuhuje abantu bari badukurikiye muri kino kiganiro hari nk'umuntu uri kureba iki kiganiro
arwaye afite ibibazo abo bantu reka tubahumurize bizera imana bizera imana imana izabibakemurira amen nange rero icyo rongeraho ukongeraho kubufatanye asa no mugakombe bayasohoye kugira ngo tinwe numvisha uryoshye cyane kandi ngagati bagenze mukore subscribe ushana comment nibyo nchaka kurugendo onorani tv ndayabashaka kuburyo byibura ngo mu mwaka nzaba mbona miliyoni ebyiri kuri kino kiganiro zizaba zagezeho ndabizi ibyo dushaka abantu bazazikunda cyane abantu kandi bari kureba iki kiganiro bajye kuri channel bitanga iki bakore subscribe icyo gajuru tv show abantu bajye bakore subscribe twaseze link munsi iki kiganiro kugira ngo umuntu wese uri kureba kiganiro abashe kujyaho n'ubundi nabo bashyigikire hariho nyoza nabo bakinana hariho comedy za ba Dori Mbogo hariho n'izindi nyinshi cyane zimeze neza nabo kandi kuraje kubera ko bari gushyigikira impano zigiye zitandukanye ubundi turabakunda cyane ciao genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire.